cyo hako wasaze ufite ikibazo ese umuntu uguhamagaye guteye ibihe bintu ngaho ngo dukobwa mukundana ntituzaya tubura mambane neza ajya mbiryoza oya nago wambwira ukuntu utaza hano Jovia ni nene Jovia ni Keza Jovia ni Grace Jovia ni igiki hano ngo kujye waza umumbaza nta soni ubitekerezeho neza wambwire hano bugenda kuruta yego ndabyemera ariko na Becky muvukana y'ukuruta ntago arambwira ayo magambo cyangwa ngaze ankuriraho rwaserera ze zose turabigenza dute uzi ko Becky sinzi ikintu kuri bukore Becky ataraza kandi numva afite gahunda yo kuzaza muri iyi minsi vuba nanjye ndumva kuvugana ambwira ko afite gahunda kuza ako ndaza kongera mubaza ariko ibyo ari byose agiye kuza se turabigenza dute se twabigenza gute akabyara munanye nashyushye umutwe ndi gutekereza ikintu twakora ku buryo cyo wenda yaza abo tukamwereka ikintu kizima twageze reba kuva ibi bintu twabitangira nta kintu kizima turakora rero bimbwira umutima ukashiduka yaba impapuro turazibona z'ubutaka mbega nta kintu gifatika nyirashya muri yase ngaraziduhereza ibaze ko umuntu aba yarakoze igishoboka cyose yarihinzemo ubushobozi bwose bikanga ndebera nk'ubu ngubu mu by'ukuri Becky aramutsaje ibintu byose azabyigiramo nabyigiramo nta mugabane numwe byo twaruhiye imyaka yose nta na kimwe tuzasaruramo nanjye yambwiye n'uburakari bw'inyawe ati nubwo uri musaza wanjye nta nimbyigiramo nimuzagira ikintu mbaza kandi Becky we nta mikino ari seriye Becky nta by'ikivandimwe ntabi Becky mane mwijuru se mana turakora ubuse ndabigenza ni ubuse mana nihe namatko ubuse Freddy se hari ikintu yatumarira menya ari ukumuvugisha Freddy nawe ko afite ubwoba no kumuvugisha tukareba ikintu twakora noneho na phone yanjye nta kiyifata kuva Becky amubwiye ati ndi hafi ubwoba n'ubwoba kubera imitwe yose yapangaga yose yaramushira kugira ngo ngiye ubwoba simba ufite naye ndabufite pe bine ikibazo biri kumangayikisha n'ubundi kumva nta kindi kintu ndi gutekereza mu mutwe wanjye nahimbye amayeri nakoze ibiki byose ariko ndumva nshiranye bigeze ku munota wanyuma ubu Becky nagera haturamukizwa n'icyo uriyaho badata we uriyaho ko kwatoroshye mu buzima busanzwe kuri nanjye ni ikibazo gikomeye cyane nsanzwe noneho imishinga ye dukiniyemo niyezera ndikumva impano yanjye iyo gahunda yayisubitse koko ntabwo byashoboka reka nitabeho gatoya ninde si n'aba ari Becky ariko oya ntabwo ari ntago yariwe akose kamubaza kuko numva mutangiye gukora ibintu tutumvikanye ubu Jovia kuko muri kumuziza iki cyo ko nababwiye ko nahana huriye ni imipango yacu ibi byose nahantu na hamwe huriye nabyo uriya mwana mushaka yiki yego rukera mire misogo mwamushize uwe mwana mbese ubu Jovia se we na Freddy uwuhe Jovia ni uwuhe wa mukobwa tuheruka kuzana hano ukamunukira iki akagukobwa kanjyanziranye nako utangiye kwigira mu nyoni usibye kuza ya ararura Keza hari ahantu nari nziranye nawe ushatse kumbya kutazana nari se narumbi ati ibintu by'abakundana ubanza bizamo nibisazi ndabakundana nkubwira ngo diru zacu zizanye mu dukobwa nibiki n'inkundo nibiki
utangiye kuza umungerekaho noneho se yabaye iki uriya mukobwa ntanahuriye n'imipango yacu Nese nimba wanamushimuse njyewe unamureke yigende ko njyewe ntahanahuriye n'imipango yacu turimo ntanahato ariko urimo urakina filime nese niba ari Jovia niba ari inde yabaye iki ko ntabwo mbyumva ukuntu abuze bitunguranye bamubuze bitunguranye Abuzatese kandi waravuze ngo Keza nawe kubera ko bari bafite bagiranye agakomunikasiyo gatoya ngo nawe ashobora guhitazamo tukabarangira ndebera ukuntu abantu bazira amagambo bivugiye baganira nta n'ikintu kigihisha inyuma niko ye none se ubwo ngushatse kumbwira ngo yabuze se mwarabanaga ahubwo ushatse kumbwira ko utaza hana ari ntabwo mazi gute se ibyo ngira nta nibyo nari ntabwo nabyumva gute se nase namukobwa ngira na communication nawe hari urugo rwanjye abamo se menya yagubwo muri toilette cyo hako wasaze ufite ikibazo ese umuntu uguhamagaye guteye ibihe bintu ngaho ngo dukobwa mukundana ntituzaya tubura mambane neza ajya mbiryoza oya ntabwo wambwira ukuntu utaza hano Jovia ni nene Jovia ni Keza Jovia ni Grace Jovia ni igiki hano ngo kujye waza umumbaza nta soni ubitekerezeho neza wambwire hano burya kuruta yego ndabyemera ariko na Becky muvuka nayo ukuruta ntago arambwira ayo magambo cyangwa ngaze ankuriraho rwaserera ze zose please ntabwo nimwe mutangiye gukora ibintu byanyu mwibanga hani wanje rero sinzi ko byava uracisha make cyangwa sohoka wenda sohoka ariko urambwira ahantu Jovia wamukize ko ndabizi neza uramufite ko ndamufite hako se abantu bose uzagitereta bazajya babarizwa yewe niba ajya gusura iwabo mu byaro uzajya uza kubabariza niba kundana n'abandi bakagutera indobo uzajya ubabariza muri uru rugo ya mukobwa ufite ahantu wamujyanye ushi vira mu rugo ndagenda vira mu rugo go ndagenda ariko vira mu rugo nimbuzi ko ari wowe wamujyanye n'ubundi ndibubimenye ndakwiyamye ibyo bintu nimubinzane ndabimenya ngaho bimenye di uraje se kandi naje numva gutazagaruka oya ni karibu baye ngombwa ko ngaruka sava ubiri uteze nta kigenda so zana agatebe mu nzu uzane n'agakombe nta kibazo wakabonye mu kabati nakabonye okay Nikose aka kazuba se kukanyuze he aka kazuba se akareka nameze nabi byo ariko reka nkubwire niba uzanye umujinya wamvugishagaho kuri telefone umbwira nje ntago ibyo bintu ntago yo mutu njya nyikoreramo oya bumura nta mujinya nzanye nicaye ndabitekerezaho ntekereza ko nakwiye kukurenganyiriza amakosa ntazi neza ko ari wowe yakoze ntago mbizi neza 100% ko ari wowe wabikoze rero ntago ngomba kubikurenganyiriza ahubwo aya nanjye byari byancanze niyoza wakora ibintu nka biriya utambwiye sinshobora buriya baravuga ngo imfura nyaye ndi musangira ntigucure mwagenda ntigusige mbese mugahuriza kuri buri mugambi wose cyane rero nje niko nteye nicaye rero ntekereza ko nkwiye kuza nkakureba tukareba tukareba ese bimeze bite ibintu biri kuba gute ako ntekereza ko ukuntu Keza yari afitanye agakungu na Jovia Keza ashobora kuba afite amakuru Keza arabizi byari byo byose Keza buriya reka nkubwire
uziko bari abana baba barababayeho muri buriya buryo bashobora kuba babiziranyeho bafitanye imigambi buri umwe aho ari ndahazi wasanga bapanga ko agiye kumutegurira ko bazatorokera ko nacyagiye bari bagiye gutoroka umwe akamufasha bafitanye connection banatubeshya ko ari ubwa mbere bahuye ibintu nk'ibyo njye sinjya nizera vuba umwana w'umuntu ko mbonye abantu bose Keza arabizi niyo ugomba kuduha amakuru cyane ahubwo reka nkubwire tujye kumurira saa kiri muri cya cyumba agomba kugumamo ubwo n'ubu nukutubwira ameze gutya adasohotsemo kuko turebye nabi ashobora kuducika cyane ashaka kuducika akajya aho uwo nguwo yo mu ngati urebe agire aratubwira neza ariko ndumva twajya nta kibazo oya nta kibazo tugende nta kibazo tugende karacyari kazima kabisa haraho kajya Keza niko ke bitevya akurabona ukuntu ndareba ubonye Keza umeze ute ntabwo uri kundeba se uko wansize nikomeze aranyumvira abo Keza ko gasuzuguro gakura hehe okay ego bishyira mu gora n'imyoje Keza ninjya wimyoza kanu Keza uranyimyoje ego rukera mihigo ibyo reka tubireke sibyo binzanye ariko nabyo uraza kubibazwa niko none se mva Keza noneho reka nkubwire pe sibyo niba naragukoreye n'ubugome mbabarire siko nako twarabisoje byararangiye siko none se mva mubaze cyo kora sibyo wa mukobwa w'inshuti yawe uramuheruka tubwiza ukuri wa undi mwendaga gusimbuka ibipango hariya ese ngira umukobwa ari ahantu hose na yewe umva mbese Keza koko se wese koga ngumva mbese urabizi oya cyo kora ndeka nkubwire noneho sibyo mbwira ndagukura muri iki cyumba numbwiza ukuri ndagukurayo siko ngoye n'ikindi kintu ushaka tujya gushopinga n'imyenda uriya wa mukobwa nyine wundi ni Jovi sibyo yera mukobwa nubwo muzi ako Keza wagere ese uramukobwa ko namubonye ahangaha ngiye ikintu nari mwisabiye agafashe nigendere kandi shanganye nese washaka kujya heke Uza ubu njye kintu nanga ntajya avugira inzira imwe ngo aca inzira imwe yerekeze hamwe ngaho ngo nendaga kugenda none ngo ntawe mwagiye kuri igipangu nta hantu mugiye ko none se ngiye uriya mukobwa undi kare wamuzanye ingenzi wabo reka nkubaze none se nta hantu se basi yakubwiye yenda kujya cyangwa mwendaga kujya ngiye duherukana urya munsi kandi nta kintu twari tuvugana ntabwo nzahana bapfe nta nubwo muzi Keza reka nkubwire rero ubwo bugome bwawe nibwo buzatuma nkukorera ubugome reka nkubwire sibyo sinaciye mu nzira nziza ukanga sinakugoragoje ukanga ako ke ubu reka nkubwire ke ujya mbwiza ukuri ke mbwiza ukuri niba sibyo ke rero ako hari ukuntu mba ntagize koko ubu ngeraho mpfukama ndi nyoko wanyu ese shanga ngewe uragira nkubwire aho ntaza ahari ntabwo ngenza ahantu ari rwose Jeff reka nkubwire dushaka ikindi akakobwa dushaka ikindi cyo gukora wafunga mutwe kandi mwaka wakagirira mu buhereye hehe ako ubwo buturu bukura hehe reka nkubwire ubwo bugome bwawe n'ubutindi ufite n'ubumayibobo ntaza aho bukura ugiye kubona ubwo bugome ugiye kubukorerwa inshuro nyinshi kandi uzicuza Keza buretse ugiye kubibonesha amaso yawe kandi ubyumvishe n'amatwi yawe kandi uzaba ureba ikikubaho cano tugende tumwihorere mwihorere hoshi tugende ako mama ariko reka mukingirane uriya kare gakobwa tugakorera iki mbaje mbwire nese ubwo agakorera iki ukanze kuduha amakuru ariko reka nkubwire n'ubugome bwose bushoboka natwe tubumukorere bura uragira ngo subugome umuntu arakubwira ngo ngura mukobwa ngo ntago muzi ngo nubwa mbere ngo nari mubonye kandi yarangiza ngo nashakaga ngamereze service ngo ntoroke ngo uratorokera he ngo ntaho ngo nawe ngo simuzi ngo nako simuzi sije ni uye bintu birasobanutse subugome bw'indega kamere kandi ngewe nimba sibyo katubyiye ko kataza ahantu ari ngewe nkaba nabizi yego ukaba wambwiye ko utabizi urumva ninde usigaye twabaza ni Fred
ariko uzi ko ari byo ni Freddy na wundi ariko uzi ko Freddy na Becky bashobora kuba batwihishemo abo baba batangiye kubyikorera tutabizi Freddy aranyiteje Freddy natwe tumukorera icyo tugomba kumukorera niba ari n'igihano keza afata nawe yagifatirwa ariko buriya nta nibidasanzwe yabirimo yatwibese akajya gukora ibintu nk'ibi sha nukuri kw'Imana nkibona kigendesha hagikomanga kinjira ngo nje ngo tubipange uzi ko biriya bintu biri riske ku buryo ki uriya mukobwa ahita amenya imipango yacu kandi nta kibazo dore Freddy reka tumuhamagare uyagira vuba reka tumuhamagare gira vuba vuba ariko Freddy ufite ibyago nsanze ubirimo we nibwo wamenya uwondi we cyo kora mama nene nibwo wamenya neza uwondi we ahubwo gukina nabitekereje ka ariko zikari byo ariko ziko Freddy yari yanyisobye uretse arayifata se wazayifata arayifata se abajura nako abagambanyi se Freddy uraho Uraho neza meze utese meze neza niko se Freddy yes ibintu bijyanye n'ibura rya Jovi ubiziho byibura rya Jovia yes Jovi kuba yarabuze ngira ngo mbivuze neza niba ntibeshye ariko mwagiye mureka imikino nk'iyo ngiyo Freddy twagendanye imisozi twazamukanye yindi dushaka iyi mitungo aho bigeze umvuyemo Freddy ariko reka mbanze mbabaze bamwumvise ubushize yazanye na Jovia yazanye na Japhet yego wabashije kuzana na Japhet ngiye kumva numva ngo mwamufashe ngo arimo ngo yuriza ngo Jovia ngo yuriza keza nibyo koko niko byagenze none murambwira ngo ibura rya Jovia ntabwo Japhet arizi Japhet ushobore kuba ubirimo Japhet ibyo none se ubwo wowe wowe Freddy ibintu uri kuvuga ubu ngubu nabanzi ahantu ari wabonye ukuntu cyagiye naje meze ubu nabanzi ahantu ari mwaza ameze kuri ase Freddy ahubwo tubwize ukuri nimba ari wowe na Becky mubyihishe inyuma tubimenye yego nimba musigaye nimba mwaradukuye muri gahunda tubimenye sibyo umva Japhet arakumva ndi kukumva arakumva nashyizeho parallel ibyo ubundi muri game nta bintu by'inkundo bijya biza mu mari ako koko wamu ibyo bifite ariko uzikari byo ariko se Freddy icyo nibaza yaba biri ko bakundanaga mwongera ngamushimura akamushimuta se ubwo ibyo bintu birumvikana ariko ni gute ushobora kuzana umuntu muri game umuza ahantu ahuriye nabyo ako ubundi ukamuzana urimo umutereta Freddy ninde wakubwiye kuri mukobwa dukunda sinabiguhakaniye Japhet ako se ko munshyize hagati nk'ururimi nijo sinarikuraho ibyo bintu ahubwo ntagire n'icyo mwongera no kubimbwiraho kugira nzababizi shokora nanjye ako Freddy wagabanyije imikino Freddy nanjye unshyizemo ahubwo ibyo umva ngomba kugushyiramo kuko ibyo bintu nawe ushobora kuba urimo wigiza hano ntangire mpangane nawe ubone sasa uramwumva urabizi ngewe nta mikino njya ngira muri game Freddy sinshaka mva mubwire ibyo umbwira nta na kimwe nkeneye kumva kugeza izi saha uramwumva nari mbizi ko atari bubyeme ariko se ashobora kuba ari kutwibeta hari ibintu yavugaga mwumva birimo biragufata aya ese nende kandi itaba wumve ni saga ari wa mugore wawe ngo yabuze hello namahoro abambarirwa ibyaho what